alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza kubijyanye no kugurisha umuntu igicuruzwa mu byiciro hanyuma hakazabamo amasezerano yo kumutera ubwoba kugira ngo abashe kubahiriza ayo masezerano. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Ubusanzwe amasezerano y'ubucuruzi ni amasezerano ashingiye ku kugurana. Nta mpuhe nyinshi zikunze kubamo ubusanzwe kubera ko ikiba kigambiriwe aba ari inyungu ku mpande zombi. Iyo bimeze bityo rero ni byiza ko ni nayo mpamvu w'Islam bwabivuzeho byinshi bunabusobanura mu buryo burambuye kuri buri muryango mu miryango igenga ubucuruzi w'Islam buyivugaho. Amasezerano nk'ayo ngayo agurishwa mu kintu kigurishwa mu byiciro, urugero nko kuba wagurisha umuntu moto ko azakwishyura miliyoni 2 mu gihe kingana n'umwaka, aho wenda buri mezi 3 azajya guha amafaranga runaka kugira ngo ya amafaranga yose azashiremo muri cya gihe. Ibi ngibi muri Islam biremewe. Hanyuma amabwiriza n'ingingo zigenga amasezerano zigambiriye gutera ubwoba zigomba kuba zitari hanze y'imirongo y'ubuyisilamu. Zigomba kuba zitari hanze y'imirongo y'ubuyisilamu. Nko kuba wamubwira uti imyaka 2 nirangira utararangiza kwishyura moto nzayikwaka nyitware. Ibyo ngibyo ni haramu muri Islam, ntabwo byemewe kubera ko umutungo yakwishyuye niyo waba ari mukeya cyangwa se akaba yaraburagaho muke cyangwa buraho mwinshi, ibyo ntabwo bituma wa mutungo yahatanze uba impfabusa. Ahubwo icyo gihe mugomba kugira ubundi buryo mugoragoza munahindura ayo mabwiriza n'ayo masezerano n'ibyo byo guterana ubwoba mukareba uburyo mubiha umurongo ariko atari umurongo uri hanze y'idini Islam. Hanyuma ikindi ntabwo bigomba kuba bigambiriye gutera ubwoba, ahubwo bigomba kuba bigambiriye kurinda umutungo kurusha uko bigambira gutera ubwoba, kuko iyo ugambiriye gutera ubwoba muri Islam ahangaha ubukoze icyaha nta n'imigisha ubona mu bucuruzi wakoze. Ariko iyo ugambiriye kurinda umutungo wawe cyangwa se kurinda ubusugire bwa mugenzi wawe cyangwa se kurinda icyizere cye n'icyizere cyawe, ibi ngibi umuntu abibonera imigisha n'ibihembo kuva ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Urugero rwiza umuntu ashobora gukoresha ni nko kuba mwakumvikana ko icyo gihe nikirangira amafaranga atararangira kwishyurwa ko moto izafatwa ikagurishwa hanyuma hakavanwamo abura kugira ngo weho wishyurwe hanyuma ukamusubiza asigaye. Ahangaha icyo gihe iri sezerano ntacyo ryaba ritwaye kubera ko nukuzuza isezerano kandi nta muziro wundi muguyemo. Ubundi buryo abamenyi batangamo umuti ni nko kuba wamuhereza iyo moto ariko ukayimuha ibyangombwa byose bigusigayeho. Ukayimuha ibyangombwa byose bigusigayeho, bityo akajya gukora iki nta byangombwa afite, ibyangombwa akazabihabwa muri icyo gihe naba abashije kubahiriza amasezerano. N'ubundi buryo bwarebwa n'abacuruzi hanyuma bukerekwa abasobanukiwe idini ya Islam kugira ngo barebe niba icyo gikorwa ari ukuri. Naho kuba wavuga uti umwaka nushira cyangwa se imyaka 2 twumvikanye nzongera kuba amafaranga 2 cyangwa se nzongeraho ikintu runaka cyangwa uzabigenza gutya na gutya muri ya mabwiriza atemewe mu idini ya Islamu, ibyo ngibyo biba ari haramu, ntabwo byemewe ko umuyisilamu abikora. Wallahu a'lam.